ni mu baturage bumva neza ingaruka z'ibyaha byo gusambanya abana no gufata ku ngufu haba ku wabikorewe umuryango we ndetse n'igihugu muri rusange bagasaba inzego zibishinzwe guhana abihanukiriye ababikora ndetse no kwigisha abaturage we bw'ibyo byaha kubyirinda n'abaturage bakareka kubihishira cyane nk'umwana we ingaruka ziba cyane ikintu cya biba birangiye nta terambere inshuro nyinshi nazo hari igihe bamufata bakamutera iyo sida ugasanga ubuzima bwe burahagaze inshushanyo nshya akagira no kwiheba bikarangira rero ubuzima bwe buhagaze kavuga ko kuri icyo kintu rero ko umwana uri munsi y'imyaka cumi n'itanu bagomba kureba ingano y'uwamufashe uwo ari we n'umwana uko angana ahabwa icyo gihano bakagikaza byanaba ngombwa ko uwo mwana abahari ikintu bayamwangirije aba yamukoreye atagishaka kandi urebye n'iyo ngano y'uwo muntu uko iba ingana yewe na burundu bakaba bamuhana umuyobozi w'impuzamiryango uharanira uburenganzira bwa munkarada useka nyange jean runari avuga ko hakwiye gushyirwa imbaraga mu gusobanurira abaturage ibihano bihabwa abahamwe n'ibyaha byo gusambanya abana kimwe no gufata ku ngufu abagore n'abakobwa igikwiye gukorwa rero twebwe tubona nk'imiryango itari iya leta nuko habaho gusobanurirwa cyane abaturage bakamenya itegeko rihana hari itegeko ryo muri bibiri na cumi n'umunani rirengera umwana cyane cyane renda ni naryo dutezeho cyane kuko usanga benshi bafatwa ku ngufu hari abana abari munsi y'imyaka cumi n'umunani rero iryo tegeko ririmo ibihano biri ku rwego rwo hejuru bikarishya cyane ku buryo abantu baramutse babisobanukiwe neza sinibaza impamvu bakomeza kujya muri kiriya cyabo atangaza ko ubusanzwe mu ngamba zihari zo kurwanya ibyaha zirimo gufata abo bantu ndetse no kwakiriza inkiko gukora ubukangurambaga ndetse no kwigisha abaturage ubu bw'icyo cyaha nko kuri ibyo bihano hagiye kwiyongeraho ko abantu bazajya bahanwa n'ibyo byaha bazajya bashyirwa ku rutonde rukajya ahagaragara aho abantu bose bagomba kubamenya avuga kandi ko bizeye kwiga gahunda izafasha mu kugabanya ubukana n'ingano y'ibyo byaha nabantu abantu bakabitinya nyuma y'uko hari ababikorera mu gace kamwe bakimukira ahandi batabazi indi gahunda nshyashya dufite yo kugira ngo tu dukore urutonde rw'abantu bahamwe n'ibi byaha ku buryo budasubirwaho abakenshi ari kuvuga ni ukuvuga ko abantu bahamwe n'ibyaha ndetse ubujire bwabo bwarangiye burundu rwanditseho twakora urutonde rwabo kugira ngo ruryo ahagaragara dushyireho webusayiti ku buryo umuntu wese amenye abantu bakoze ibyaha ngira ngo reba icyo tugamije aha ngaha ni ukugira ngo abantu bamenye ko abantu banahari noneho binatange n'isomo no ku bandi nushaka kugira ngo abantu babitinde ubushinjacyaha butangaza ko kuri ubu bufite itsinda riri gusesengura ayo madosiye yose ku buryo vubaha iyo website izaba yamaze kujyaho ndetse n'abo bantu bakajyaho ibibyaha byo gufata ku ngufu bitewe n'uburyo byakozwe nuwabikoze bishobora guhanishwa ibihano bishobora no kugera gukatirwa igifungo cy'imyaka kuab ywa ndetse n'icyaburundu y'umwihariko mu mwaka w16 abakobwa 4 batewe indaha imburagihe bataragize imyaka y'ubukure

ibi bigaragaza ko hari abana n'ibura ibhumbi m n tau maganaat5nu na miog4e na bane bavutse ku bangavu mu mwaka w'ibhub b0ri na 1m9da byimveniredamtc televiziyo y'u rwanda i kigali